kuri Rayon Sports ikintu baranjije nk'ubu ngubu Rayon Sports mu rugendo rwo kuguruma n'ubagura muhire kefe Mohamed Wade ntabyo yarase nta n'uruhare yigeze abigiramo hano wamutegeze kumukinisha nano wamutegeze kumukinisha yamunaza imyitozo Rayon Sports mu bigano na Miss Cedric Cedric ari mu Rwanda ariko Cedric ari mu bigano na Rayon Sports byo kugira ngo abe yasimbura Ujera Cedric ya Messi kuba yagaruka biteye bite numusore yakuriye muri Prince Louis avamo ajya muri Rayon Sports 2011 2014 nibwo aheruka muri Rayon iyi champion ageze abakinnyi Champion. Match ya Cameroon yarakinnye. So ava muri Rayon Sports 2014 ngo ajya muri iyo bita Chibuto. Aho yabuze ni match za gicuti. Ajya muri Chibuto. Baje gukina mu Barabu. Yego. Yego. Rero ko bakina Cameroon ko ajya match za gicuti. Ava Chibuto ajya muri iyo bita Union da Medeira muri Portugal abantu barabyibuka mu kicicho cya kabiri. Ahita ava majya muri iyo bita Ali Town. Ayivamo 2022 yerekeza muri iyo bita Ali Kadisia. Iyi Ali Kadisia rero bararangizanyije Cedric buri ari mu Rwanda amaze igihe afite inyubako ina mu Rwanda amaze igihe Cedric bari bavuganye na Rayon Sports mbere bamuproposa kuba yaza gufatikanya nabo ariko arabwiye ati ngiye wenda bakinira buraka ariko mujye mu mpemba amafaranga menshi Rayon Sports yamubwiye ati ntibishoboka nyirawo mavuga n'ibintu bya Kevin nabyo byabanje gutinda buri ya Kevin nawe yabanje kugorana cyane nawe akeneye gukina buraka akanahembwa menshi cyane nyuma za kugeraho muhire Kevin ashyira baro hasi mva ko bishoboka Cedric rero amakuru hari kubera ko Rayon Sports ishobora kwemerika rekura Ujera kubera ko iri ya kipe bakinye na Rayon Sports Benghazi yavuye ngo ku 170 igeze kuri 80 ariko Rayon Sports yifuza ko bagera ku 100 bakaba noneho bahita babona amafaranga yo kuba baha Cedric afatika kugira ngo Cedric abasigire byibura umwaka umwe hanyuma simburane n'umuntu bita Joachim Ojera so ibiganiro biracyari muri Rayon Sports imira balance umupira wo muri Libya ikongerekana reba ese ni Cedric ese Cedric tutamuzanye twazana nde Cedric ku byangombwa byiwe handitse imyaka 33 ubwo bivuze ngo afite nka 36 n'irindwi gutyo nta wamenya cyane ko no mu kinyo mu kongomani burasu n'umurundi ariko n'umwana avukiye Kongo nyine ukinira Barundi so Cedric nta uzi ngo hagaze gutekerekeje ubundi muri equipe y'igihugu wenda abantu barebye match cya kabiri mwarimo nagikomojeho niba ruvumba zagakina kandi ubona imbaraga ari nkeya akaza gakina yo muri Kongo wabo zo bidabikoreka ku championa birashoboka ko Cedric yazagakina nta wamenya ariko ibiganiro birarimbanyije kwinjiramo egari gusohoka kwa Ujera kutinjiramo egari kuguma ko umuntu bita Ujera aho niho ruzingiye kuri ya Miss Cedric Itima bana bonetse bombi byaba byiza kuri Rayon Sports kuri Ujera baratinda ugira no muri Rayon ya yakina 11 Cedric gakina karindwi Kazungu Clever reka bano muri Rayon bahubu ko Cedric mu myaka agezemo kumuhindura umwanya bya mugore Kazungu Clever bano muri Rayon reka bahubu butumwa ari maracuma cumi iminsi umuntu witwa Ujera kipe ya Ruvumu na Cedric biraramuka bigeze na Karisa Rashid cyangwa Runi mama we biraramuka bigeze mu kwezi kwa mbere Rayon Sports itarakora mu nzira bya transfer y'umuntu witwa Ujera ayo nakandagiye hari ikipe yo muri Macedonia yagiye mu muntu witwa Shafik Kagimo iri kwipima iri kwipima kandi we yayibwiye ko anigeje ashaka kubasinyira pre contract mu kwezi kwa mbere kazagendera ubu ko mbere mezi 6 yemereye kuvugana n'indi kipe icyo ntashyikira rero no kwemera ko Ujera agendera ubu iyo kipe yabihombye cyane iyo kipe yagiranye ibiganiro nawe utanizeye kuzatwara igikombe cya champion inategereje ko ashobora kuzabasinyira pre contract mu kwezi kwa mbere akazagendera ubuntu arabyemerewe muri sama amafaranga yose akayarya wenyine
aho ruzingi ibi bintu bya transfer ye babikora n'ubwenge bwinshi n'ubushishoze aho ruzingi ne kuri pourcentage wa siri kuri pourcentage yo wakimojera kubwira ngo ni 50-50 panga pangua niba ari 80 ura ni 40 nanye mfate 40 ukubare ama usikubare naho nge ndyabye bigeranire ku mukinyi afata icyemezo nako avuga ati ngende biragenda gutya Lyon Sport kamwe ati we shaka uburyo ugabanya twe dufate 70 wo ufate 30 oje natereka reka ibyo ntibirimo na 40 niyo mwayima ntibishoboka akeneye kumva nge nyene 50-50 Igora bizuko ari umwaka. Kuko nubundi oje arabizi ko umwaka umwete Imana bizarangira nubundi gitegereza. Arawutegereza birangira ngenda gendera ubuntu ntese nkabirekanzura bukiye. Nkabiryamba pinyine Paris Saint-Germain. Eh. Awe uzingiye. Ndagutegereza nubundi umwaka umwe nagusinyiye. Ihurizo Lyon Sport ifite ni. Iyo kipe yagiye mushafikaga imubari bazanya hano muri match ya Yura. Inganya na Lyon Sport kimwe kuri kimwe. Yagiye yo. Undi mukinyi bashaka ni Ojera. Uzi ikibazo gihari kandi iterana. Yo kandi abagenzi bakomeye. Dore kibazo kindi kinakomeye nk'ubu Lyon Sport barimo gutekereza gushaka umwataka ariko umwataka turamushaka turamukura he muri aka karere Burundi nta mwataka uriyo ibugande nta mwataka uriyo umwataka uri urenze ntiwamukosha kipe ya Shafika Gemu yitwa FK Robotnik se muri Macedonia FK Robotnik niyo FK Robotnik Macedonia ruguru. Urumva ikibazo gihari gikomeye. Lyon Sport muri gahunda yo kuvuga ngo turashaka umwataka nicyo kintu turwaye cyambere. Nta mwataka ukomeye babona mu kwezi kwa. Uvuga ngo umwataka itima kumubona birava. Nuvuga ngo rero niba ure kuyogera ukaba nta umwataka ubonye uzagera ryari. Ndagamba urugero rworoshye. Uzu umwataka nawe nawe kumubona ko byagorana. Ndagamba urugero rwa Midikagere. Ntabwo akina muri Singida. Numbenche. Ariko nawe byasaba ibiganiro kugira ngo mubone mu kwa mbere bazemera soze umuvugane mu kwezi kwa gatandatu nta ndashaka kwereka rero ngo nta mwataka wabona ubu ngubu udafite amasezerano wa mukora hisa keretse wa undi uvuga ngo yabonye ikipe kandi umuntu ugiye kumuguha aguca amafaranga y'umurenge kuko nawe kugira ngo abone umusimbura biraza kumugora siyo mpamvu na polisi biragusaba gushora amafaranga niyo mpamvu na Singida yavuga iti ntacyo naguma simbura kuko aba banza bane bagira ikibazo tuzakinisha nde Siyo mpamvu na polisi yatarutse kuri Elvis Rupia kugira ngo hari ikindi ubu ngubu umwataka ni imari Rupia yarahenze Singida isimaguru ubu ni imari itabaho Mubu itimana bakubwiye ngo nkayita imana Rupia yarase urimo gutsinda Singida kudushakira umwataka wabona umwataka itima Natungwe no kubona Rupia yarangiye cyo bishaka igisubizo kuri Cavani birakomeye cyane birakomeye hano hanze ibintu bibaho byarangiye PR yifatiye Mbaoma ariko uretse gapingane burareyo ntiyavugana na Kiyovu kuri Cavani kubitego bye bitatu arimo kutwereka ko ameze neza Cavanis eri matador kugura amasezerano nayo nibyashoboka yakina na SN yabiki wera kare na SN usa no ndwe byore Cavan neze ubushize SN yatsinze binga yanta biri mu nyaba n'ati mushaka kugeza ibitego bine yatsinze 9 umwaka ushize ashobora ko yatsinze 9 n'ose Cavan yari rwabitsinze atsinda nyine nka kandi we nono ni team player n'umukinyi ukina ararata cyane ariko muhara twageze barabuze ku isi nge mbona rwose kazo niyo mpamvu amakipe zigakinisha impande umbwiye nguzanye Elvis Rupia cyangwa se undi mwataka hatari Rupia arahenze akaza wenda akipe hano yagura Rupia ukamugereza ya peri yonyine wanze se nuzanye mugunga ni shaka kagere rero oya nuko amakipe mu Rwanda nuko tuvuga imyaka kagera rushaho bose aho honde kam nuko amakipe akenye Ariko ubundi wakagiye muri Simba wakagiye muri Simba ukayisaba Simba ifite abataka batatu ifite Boko ifite Baleke ikagira n'uwo bita Pierre Moses Fille saba mu umwe ejo Simba basa byabaye ngo bakoresha ikigano n'itangazamakuru kuvuga ko Fille atagurishwa hari hadutse uwa yuko yanga amaze kuvugana na Fille Fille arimo gusoza byabaye ngombwa ko umuvugizi avuga ngo Fille afite amasezerano na Simba ngiki kibazo rero nta mwataka wa Simba wabona n'ose Boko yabona ritabaho kandi yishe boko arabira Simba ngo nimutanye ni yatakirwa n'umwere gihugu byakomeye abuze umwataka boko aravuga ngo nimutanye ni nimunde kure nigende kandi ubwo ibyo byose mu bindi birimo biravugwa nikora nashyira ifoto maze kumuha yego andi makuru akavuga ko ikipe ya Lyon Sport turi mu bivugwa ikipe ya Lyon Sport ifite n'ikindi gitekerezo kivuga ngo igihe cyose twaba tugurishije Ojera hari
hari umu wingwe rukano igiye Vitoria yakinaga n'ikipe ya Lyon Sport witwa nimbona bamwita Jesse Jorda Kessi Jorda Kessa Kessi keri yambaye karindwa bareyo bamuhandiye bamuhamafaranga amafaranga menshi Kessi Jorda babaciye uzamafaranga bari kwicariyo Kessi satsi myinshi uzu mupira myinshi bisatsi amagura meze ngo yari yambaye nimero kari ukomeruka urundi amakuru aravuga ko mu bitekerezo byabo ngakunda Lyon Sport ngo uzamafaranga bari kubaca mu bitekerezo ariko numutungo nawe bafite hari nabo numutungo bafite Niboro niwe mukiri Vitoro bafite riryamye kazungu akakanyenda kugira ngo bafite ibitego bitandatu muri champion amaze gutsinda ibitego bitandatu ngo matoko ahagaza ngahe imyaka yena ngahe president Vitoro yabwiye Lyon Sport ngo murampa $20 mwe mwivugane na Kessi afite contra yanyu kuko yasinye contra nshya muri Vitoro ejo bundi. Donc buri ya jaje muri pression 33 rero. Amake byajya muri 33. Uyafite oya mwako niba ari muto ntacyo bitwaye. Nubwo nagerageje kubaza muri rero bakambira bati vuga uvuya uwo muntu ntago. Dore ngo ngo. Ariko amakuru yanjye aturuka i Burundi. Kessi. Aravuga ko uyu muhungu bamufite muri document zabo. No kumusinyisha 3. Iriya kwise. Wayibonye iriya kwise. Uyu muntu baramufite muri dokima zabo. Yanjye imagine nyamirambo dasina yewe. Abare baramukunze bamuha amafaranga. Yacenzereye yose. Abare baramukunze tugiye tugwa amafaranga tuve muri ibi. Fideli uyu ngo turamushaka atavanga. Ati uyu muntu navanga. Nawe aragenda renjoying. Ati dukize bayifunga ifaso. Niba yarayishije yarayirushije. Yacenzereye yose. Niyo kumwe yatwaje ukazungu. Nimero 7 umugongo. Ahagaze $30 $30 zaho gusa 40 nera. Nuha Vitaroveni we yafataye gusaba nkanga imyaka 2. 10.